Wiriwe pre. Ni byiza. Umeze ute se? Meze neza, ahubwo hari akantu nagira ngo mubwire. Nateye inda kandi agira ngo unyubakire uwo mukobwa, dore iwabo bamwirukanye, ni ahantu ho kujya afite nyine. Wateye inda none urashaka ko mwubakira? Eh. Urashaka ko mwubakira? Ufite ikibanza? Murareba mu bibanza byose ufite nawe unyubakire. Ubu mu kazi kose kariho muri iki gihugu, ikintu cyitwa gutera inda nicyo wabashije. Ese kari impanuka n'izindi zose. No, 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 no. Sawa, muri aho ngaho nze nkwereke. Chéri, bimeze bite? Sinaba no kunkora mu ntoki. Bite se? Ni byiza. Sirebye umuntu no kuvugisha. Nta kintu kiburimo koko. Iki ni ibikibura. Ndimo kwikinira akagame. Mbese ibyo ngibyo bizakugeza kuki? Chéri, none se ko wampamagaye igitaraganya, ukaba uje no kundeba, kutambwira ibyo wampamagariye? Chéri, njyewe ngufite surprise. Iyihe? Ari nziza, ari n'imbi. Ni ebyiri ubwo. No mu bukwe iyo ngiye kuvumba mpera ku nyama. Ubwo uhisemo iyihe? Ubwo hera ku nziza. Harya chéri, uhisemo iyihe? Ah, inkuru nziza. Ushaka inkuru nziza? Yes. Rimwibutse se? Sibibuka cya gihe nyine imvura igwa, sibyibuka? Igihe usanga nyine mu rugo badahari, ntabwo uri kubyibuka? Ongera, igihe nsanga mu rugo badahari? Mu rugo yonyine iwacu, waje kunsura, ntabwo uri kubyibuka? Ubwo si iyo nkuru ni nziza, ko nari nkubwiye ngo uhere ku nkuru nziza? Tega amatwi nyine wumve ikiri ku ngendo, si ubyibuka? Ah, cya gihe. Ndabyibuka. Niba ubyibuka, twakoze iki? Mbwira wowe ubyibuka. Si twakoreye aho se? Nizeye ko nawe ubizi. Imana ishimwe ko ubu nawe ubizi. Ah, bivuze ko maze amezi 3 utabona imihango. Ushatse kuvuga iki? Abibasi ukaba bijijisha, ugiye kwita papa, papa mwana mwiza. Reka reka, njye ndacyaba mu rugo. Uzi ko tugiye kubona akabebi? Baby, tugiye kubona akabebi. Iki? Akabebi. Njyewe na umukobwa w'ikigoryi gusa, njye nakubwira ngo Utambwiye uhere ko ku ndi nkuru ikigoryi. nziza, ugahera ku nkuru mbi. Tubika ko utambwiye ko ndi ikigoryi. Reka reka. Ako azazireka. Kubera iki nkubwiye ngo uhere ku nkuru nziza ugahera ku nkuru mbi? Nose ubu iyo nkuru ni mbi? Iyo nkuru ni mbi cyane. Ntabwo ari mbi. Ahubwo reka Binkoze. Ndagiye njyewe. Nyine Kandi si- suzongere kubwira ibyo bintu. Nyine ubwo se wowe ugiye? Ndagiye, ngenda nigendeye. Yesu we, gusa ndabigenza ute ko noneho mu rugo baranyiye? Papa yambujije kuryama n'abakobwa, none ishyano ry'umukobwa ngo nariteye inda. Njyewe no mu rugo si tujya dutera inda. Reka njye kubibwira Tuyishime rwose. Tuyishime arangira inama nzima. Ah, myaka 18 yatera inda koko? Njye reka mbabwire, ibintu ntabwo nakibazaho Tuyishime, umuntu twabikozeho rimwe. Waryama n'umukobwa rimwe ukahita utera inda? Reka njye kubibazaho Tuyishime. Papa yaba akingurira umupira, akingurira ikagurira bogisi, akangurira iki byose, kiriya kita akakimpa, ngo none uriya ngo njye kumutunga? Ntabwo ibintu nabyumva rwose. Ah, Tuyishime, nari njya kukureba, ariko ndi kubona nawe wapakiye, ugiye he se? Uragenzwa n'iki se? Mfite Ubu inkuru mbi ngubu cyane. nari nzinze isafari, nari ngiye mu kazi. Mfite inkuru mbi cyane. Nabyutse, mfata icyayi n'umugati, mpita mfata ijerekani njya kuzana amazi. Noneho mvuye kuzana amazi, ndi mu rugo ndi kwikinira video game, ngiye kubona mbona umukobwa araje arambwiye ngo namuteye inda. Ese musore? Kandi mu by'ukuri twaryamanye rimwe. Ni gute waryamana n'umuntu rimwe ukamutera inda? Birashoboka nka gutya, wenda hari igihe. Nka gutya wenda yagiye mu kwezi, uri kumva, uzi ngo ni imikino, ukikozayo rimwe ugashiduka umuteye inda. Ahubwo se kora hano, ahubwo wa Iryo se ni iryo. Kora hano. Ahubwo kora hano, musore wanjye. Weho wigize gutya, urikoza, uriya uracangamutse, ngaho ureba. Nangwa nawe wateye iyo nda, birashoboka. Ubu uzi nk'abantu baba babana batari bagira ngo batere n'inda, babane kandi bamaranye nk'imyaka nk'itatu, none weho ugiye ukoze rimwe uhise utera inda. Weho wabashije gutera iyo nda, abamaze imyaka 3 batari bayitera, ubwo se urumva ibyo ari ibibazo ufite? Bakoze kuri guseka mu bikomeye. Tekereza, reba iyi nzu njye nyibamo njyenyine, none wowe ugize amahirwe uvuye mu busore ngo bari Bokopiya. Aha. Umva, ahubwo ikintu nashakaga, mucumbikire, nzane uwo mukobwa tubane muri iyi geto yawe. Ngo ugire ute? Tubanemo ahangaha, man. Tubanemo ahangaha? Namujyana mu rugo uko ubizi. Urabura kugenda ukabwira ababyeyi bawe ahubwo ko nawe wavuye mu busore, nabo bari barakurambiwe. Amahirwe ya mbere ufite, iwanyu muratunze, mufite ubutaka ndetse n'amafaranga. Rero wagenda ukaha icyo gitekerezo papa wawe, ukamubwira ukuntu wateye inda, ubizi ko nawe abikwifuriza. Rero weho aka kanya nta n'ikindi kintu uratekereza. Jya mu rugo ubitekereze papa wawe na mama wawe, ndabizi neza ko ibyo ngibyo bari bubigufashemo. Naho ibyo kuvuga ngo mucumbikire, nose ko nshimye ko ndagucumbikira, n'umugore wawe araza mucumbikire. Ibi nibyo nagira ngo nyine nze mubwire. Ngiye ngura inusu y'umuceri nkayirya gatatu. Urabizi ibintu byarakaze, ibishyimbo ni ukugura kuri miti, umuntu ukigura ku kiro, uri kumva? None se ubu ndajya kugura ibishyimbo bya 200, nanjye njyenyine n'ibiyimana mbiryaho gatatu. Urazana umugore wawe ugerekeho n'umwana afite mu nda, urumva njye nagufasha iki koko? Akoze ko ari byo. I want problems Akoze ko ari byo. always. Reka ngende papa shampereze n'ibidutunga. Jesus is Lord. Wiriwe pe. Ni byiza. Umeze ute se? Meze neza, ahubwo hari akantu nagira ngo mubwire. Nateye inda kandi agira ngo unyubakire uwo mukobwa, dore iwabo bamwirukanye, ni ahantu ho kujya afite nyine. Wateye inda none urashaka ko mwubakira? Eh. Urashaka ko mwubakira, ufite ikibanza? Murareba mu bibanza byose ufite nawe unyubakire. Ubu mu kazi kose kariho muri iki gihugu, ikintu cyitwa gutera inda nicyo wabashije. Ese kari impanuka n'izindi zose? Okay, sawa, buri aho ngaho nze mwereka. Igikorwa wakoze kirakomeye. Mwana wanjye rero Prince, urumva, igikorwa wakoze ni igikorwa cy'abagabo. Nta bagabo rero babiri mu rugo, sibyo? Hano harimo imyenda yawe. Iyi ni ibasi, dore n'idomoro uzajya uvomesha amazi. Ngagenda ujye gushaka chambre ubemo, urumva, n'uwo mugore wawe. Hari icyo bigutwaye? Nose ko nta kazi? Ujya gutera inda wangishije inama. Rero ubu iyo umuntu yateye inda aba yakuze, ikigaragaza ko wakuze. Rero wegenda, nurangiza ugenda ujye gutangira imibereho, ngo nanjye nyine ndebe ukuntu nareba barumuna bawe, ko nari ngiye kugurira inkweto, nyikugurira ipantaro, nyikugirira ne, none ngo wateye inda. Uje ufite confidence: "Papa, nateye inda, ndashaka ikibanza." Ni genda, genda wibitekerezo. Nta kibazo pa, ariko Ca hano. ibintu wongere ubitekereze. Nzagusura. Ibi ntabwo ari byo.